Nyaruguru indashyikirwa intambwe imaze guterwa sagaseshwa rumuri ahubwo bigaragarira buri wese mu nkingi zose. Nyaruguru igeze heza, ubukungu buri kuzamuka cyane aho uyu munsi ubuhinzi bw'icyayi bugeze ku rwego rushimishije, ndetse akamaze kubaka inganda eshatu zigitunganya. Ubuhinzi kandi bwanatejwe imbere hatunganywa ibishanga bihinga ibirayi n'ibigori, ibyafashije benshi kwivana mu bukene bahinga bakihaza bagasagurira n'amasoko. Mu bikorwa remezo Nyaruguru uyu munsi ni nyabagendwa ibitandukanye n'uko byahoze mu minsi yashize. Kaburimbo iravahuye ikarambagira Nyaruguru yose inyuze mu murenge wa Rusenge, Kibeho, Cyahinda, Nyagisozi ndetse na Ngoma. Kaburimbo twarayibonye ni nziza, igaragaza n'iterambere ry'akarere. Ibyohoje ubuhahirane mu baturage batuye akarere ka Nyaruguru. Uyu muhanda waje wunganirwa n'indi iri kubakwa nayo ya kaburimbo. Iyi mihanda ya kaburimbo yindi izaca mu murenge wa Munini igere Remera mu murenge wa Busanze ku mpaka w'u Rwanda n'u Burundi, ndetse n'uzahuza Nyakibande mu karere ka Huye na Maraba mu murenge wa Nyagisozi. Amashanyarazi uyu munsi bayafite bageze kuri 93%, ibigaragaza ubudasa muri Nyaruguru. Dore ko mu mwaka wa 2011 Nyaruguru yari kuri 1% by'abaturage bafite amashanyarazi. Nari nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaratigejeje kuri byinshi, kuko ubona amashanyarazi no mu cyaro arahari, navuga nko mu mudugudu naho arahari. Barakora ibyuma, wajyaga gusudira ukagomba kujya i Butare, ukagomba kujya Kigali, ariko ubu ngubu hano barasudira inzugi bakingishaga biriya by'imbaho, urabona hano ni za mitarika. Uze navuga ngo amashanyarazi nta kintu yatugejejeho. Amazi meza agera ku baturage, ndetse Nyaruguru hubakwa inganda ebyiri zitunganya amazi ziri ku rwego rwo hejuru, rwaba urwa Nyabimata ndetse n'urwa Kivu ruzwi nka Nyungwe System. Mu ishoramari Nyaruguru yubatse isoko rya kijyambere rifasha mu kuzamura ishoramari. Isoko rya Kibeho ryajyanye no kubaka gare igezweho ngo abagenda Kibeho babone ahantu heza ho gutegera imodoka. Mu mibereho myiza uyu mwaka Nyaruguru yibanze mu kubaka ibyumba by'amashuri no kugabanya ubucucike mu mashuri no kongera ireme ry'uburezi. Mu buzima hubakwa poste de sante zunganira amavuriro 7. Akarusho k'ibitaro bya Munini byuzuye bitwaye akayabo ka miliyari 9. Ibi byitezeho guhindura ubuzima bw'abatuye akarere ka Nyaruguru babonera serivisi z'ubuzima hafi yabo. Gahunda ya VUP ikomeza kuba ku isonga mu gufasha abatishoboye kwivana mu bukene. Abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi barubakiwe ngo bature neza. Uko kuzamura imiturire kandi byanageze no kubaka imidugudu ntangarugero, maze abatuye Yanza, Gorwe, Ngeri n'ahandi harubakwa bigendanye n'icyerekezo cya Leta y'u Rwanda. Umuturage ku isonga mu kugera kuri ibi byose, ariko uruhare rw'umufatanyabikorwa mu karere ka Nyaruguru uyu munsi rurigaragaza kandi ni nkingi ikomeye mu kwesa imihigo akarere ka Nyaruguru kakiyemeje kugeraho buri mwaka. Perezida wa Repubulika wemeye kurekura abanyamahanga bakaza akabana n'amahanga akaza akagera aha. Twari ahantu habi, twagwazaga amavunja, ariko ubu ngubu dusigaye turi abanyarwanda basobanutse, tumeze neza, turyama heza. Ariko ngashimira na Leta yacu igenda nk'uko yohereza aba bafatanyabikorwa bakatwitaho, by'umwihariko rwose akarere kacu n'abayobozi bacu. Yo kagira amahoro, ikaze gaseruka muri Nyaruguru, ikaze gaseruka mu mudugudu wacu. Ntacyo nabona ndenza uretse kuzashimira mukagenda mukababwira muti mwarakoze muragahora mu muryango nyarwanda, muragora mu Rwanda rwacu rwiza rwa Gasabo. Mu kubigeraho neza, abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru bigabanyije muri komisiyo eshatu: komisiyo y'ubukungu, iy'imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza. Reka turebe umufatanyabikorwa umwe ku wundi bimwe mu byo yagezeho uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru. Sustainable Growers mu karere ka Nyaruguru yahisemo guteza imbere ubuhinzi bwa kawa, maze ifasha koperative Nyampinga kugera ku rwego mpuzamahanga mu kugira kawa nziza. Ibi kandi byanabaye urugero rwiza ku bahinzi bose bo mu karere ka Nyaruguru bahinga kawa, kuko baboneye uko bagomba guhinga kawa neza ikaba byarira umusaruro. Rirahari cyane,
none se kuruga aho tuboneye uruganda tukamara kurubona ubu turazwi hose baradusura tukagirana ibiganiro tukamenyana nawe ubu iterambere turi ubu umugore wese uri muri koperative Nyampinga hano ku ruganda ari muri ejo heza ubundi mu buryo bwo kubungabunga ibidukikije baduhaye cana rumwe cyangwa tubungabunga ibidukikije uyu munsi bubakiwe laboratoire ifasha mu gusogongera kawa ndetse na station ifasha mwiteganya gihe kugira ngo abahinzi bahinga mu karere ka Nyaruguru babashe kumenya iteganya gihe maze amenye icyo bagomba gukora bahinga neza iyi laboratoire yacu izadufasha kuri byinshi nk'ubu ngubu ikawa izabanza kuma izahita bazayantu bari kwisogongewe bumve uko imeze bumve ko itameze neza bavuge amakosa arimo kugira ngo bakosore izindi kawa zizayikurikira ariko mbere twarayikusanyaga akagenda nk'amaroti amaroti nk'atanu tukazitunganya zikajya i Kigali tugategereza igihe zizahagerera igihe bazaduhera igisubizo ukumva ko byatindaga sendika mu karere ka Nyaruguru yagize ubudasa mu guteza imbere ubworozi itanga inka muri gahunda yagira inka mu Nyarwanda ifasha mu kuvugurura ubworozi binyuze mu gutera intanga uyu mwaka yubakiye abaturage ba Rusenge isoko rito ngo babone aho bacururiza heza umusaruro wabo yagize uruhare mu kuzamura ubuhinzi harwanywa isuri umufatanya rwa Good Neighbors yafashije abatuye Rusenge gukora amaterase y'indinganire ngo bongere umusaruro wabo uyu munsi abatarezaga namba barishimira intambwe batejwe na Good Neighbors barahingaga nta musaruro twabonaga nta kintu twabonaga cyerekeranye muri yarahingaga ari imboga ntizeraga none umuntu baraje baduterera ibirayi baduha imborera baduha imvaruganda baduha ibirayi nk'uburyo nk'umuntu umurenge wa Rusenge niwe murenge wa Rukenye muri no muri kano karere ka Nyaruguru ariko nawe niwe ugiye kuba uwa mbere ushingira kuki ukurebye nk'ibirayi uburyo birimo bimera ukareba hegitari badukoreye se niba umuntu baramutereye nka hegitari twitwa haga amatungo kwari ugushakisha kutungo tuduhari duto ariko ubu kubera amaterasi manini ateyeho ubwatsi ubu amatungo aziyahaza ndetse bibaye ngombwa hari n'abazagenda babugurisha rwari mu karere ka Nyaruguru yafashije abahinzi kuzamura umusaruro wabo ibaha inama ndetse inabahugura mu gufata neza umusaruro abahinzi baraherekejwe mu buhinzi bwabo ndetse uyu munsi bashimira rwari uruhare yagize mu kubashakira isoko ry'umusaruro wabo warumbutse cyane bigaragarira buri wese dufite isoko kandi tubona ko ari ryiza dufitanye amasezerano n'iriya kampani bita IF niyo twe twasinyanye ko yatugurira umusaruro kandi tumaze gukorana ishuri ebyiri ubu buzaba bubaye bwa gatatu kandi imbere twakoranye neza n'ubu rero twizeye ko bazatugurira neza twabikaga umusaruro umwe undi bakabutana mu rugo umwe wagendaga wangirika ariko uyu munsi nubwo utaraba wose kubera udahagije ubwanikiro ariko nibura umwishi ushoboka tuwushyira mu bwanikiro ko umusaruro wacu ugafatwa neza ntihagire uwangirika adenya uyu munsi indashyikirwa za Nyaruguru zirayivuga imyato kubwo kuzamura ubuhinzi n'ubworozi adenya yafashije mu gutubura imbuto y'ibirayi igezwa ku bahinzi ba Nyaruguru ari umwimerere aborozi bigishwe kororera amatungo magufi ndetse n'ubuhinzi bukorerwa ku buso buto akarusha uyu mwaka hari gutangizwa ubworozi bw'amafi i Kibeho hakorwa ibyuzi bizatuburirwamo amafi azashyirwa mu kiyaga gihimbano cya Kibeho tubura One Aqua Farm uyu munsi iyo uvuze tubura mu karere ka Nyaruguru wumva mbere na mbere umuhinzi inyongera musaruro n'imbuto y'indobanure bizana ubudasa ku kuzamura umuhinzi n'ibyumfatanyabikorwa tubura ashimirwa n'abahinzi yafashije mu karere ka Nyaruguru kugira ngo tugereho tugeze ubu mu byo dufatanyamo ni uburyo bwo kwibonera amafumbire kera nta nyongera musaruro twabonaga nkijya kuzibona akanazibona igihe cyararenze cyo guhinga no kuzibona akazibona nta mafaranga afite ariko ubu nyongera musaruro tuzibonera igihe bigatuma dukora igenamigambi harongera haba gahunda yo kumenya kwizigamira kugira ngo umuntu azabone inyongera musaruro noneho habaho no kugira ngo umuntu azibone ku nguzanyo izadashoboye kuba yakwishyura akazibona ku nguzanyo akagenda yishyura buhoro buhoro
nk'uko natubura nko kuri are y'ibigori ntabwo nakuragaho nk'ibiro bidenze 20 ariko kubona nkagiye gukora natubura are imwe ishobora kubikoramo nk'ibiro 50 gusubiza hejuru. HPA Health Poverty Action yatengaga mu bitugu urubyiruko maze ibongerera ubumenyi bigisha imyuga ngo babe imbarutso y'iterambere rishingiye kubikorera nk'uko NST1 ibivuga. Uyu munsi bageze heza. Kera narajya guhugurwa none nzi yuko utabasha gufata imishinga ibiri ngo uyibangikane byose bigende neza ariko ubu ngubu byose ndabikora nta kibazo. BDF mu karere ka Nyaruguru yagize uruhare rukomeye mu guteza imbere abikorera ihereye ku bagore n'urubyiruko, maze bamwe bahabwa ingwate bibafasha kubona inguzanyo mu bigo by'imari. Urubyiruko ruhabwa ibikoresho rwihangira imirimo. Uyu mwaka bibakarusho bafasha imishinga y'ubuhinzi buhinga ibihingwa bijya mu mahanga, maze indakirwa za Nyaruguru bibabera imbarutso y'ubukungu. Nisunga BDF impamvu yatumye nyisunganya mukuru nuko nta ngwate nari ifite. Nitangiye 25% ku ijana iyindi barayintangira. Nateguye n'inzu yo kuzakomeza acururizamo, nubatsemo inzu y'ubucuruzi y'amatafari ahiye. Ihuriro ry'amakoperative y'abahinzi INICOPAGI ryafashe abahinzi ba Nyaruguru ribubakira ibigega bifata amazi y'imvura, maze ubuhinzi bukorwa mu bihembwe byose by'umwaka. Mu kuzamura ubuhinzi kandi INICOPAGI ifasha abahinzi ibatera ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'imbuto zizafasha mu kurandura imirire mibi mu karere ka Nyaruguru. WCS mu gufasha abaturiye pariki ya Nyungwe mu karere ka Nyaruguru yafashije gukora ubuvumvu kinyamwuga ngo ibidukikije bibabere imbarutso y'ubukungu. Uyu munsi ubuvumvu bwabo bugeze heza kandi imihigo irakomeje. WCS turabashimira kuko batuba hafi ari n'igihe baduha amahugurwa, kandi nanone ibibazo dukeneye byaba ibikoresho iyo tubabyeye batuba hafi bakabiduha kandi bakatwigisha no gutunganya. Hari akandi kantu nari nibagiye kubashimira neza, buriya mbere ntitwatuzi gutunganya umusaruro neza no guhakura ubuki neza. Batwigishije uburyo duhakura buri ubuki tudashyizemo umwotsi mwinshi, hari n'igihe duhakura nta mwotsi dukoresheje kugira ngo ubuki bugire bube bwiza. Ibyo bintu turabibashimira, kandi kugeza n'ubu ngubu turabashima ko batatu bakure. Ubu bworozi bw'inzuki kandi buberanye n'akarere ka Nyaruguru, umufatanyabikorwa RD nawe yahisemo kujya mu ngamba maze ibuteza imbere mu mirenge ya Muganza na Ruheru mu nkengero za pariki ya Nyungwe. Abavumvu babikoraga mu buryo bwa gakondo uyu munsi barishimira ubufatanye bubagejeje heza. Aridi yadukoreye ibintu byinshi cyane. Yadukoreye ibintu byinshi cyane kandi byiza, kuko Aridi yaraduhuguye iduha amahugurwa ajyanye n'uburyo bwo kwita ku nzuki n'uburyo bwo kuzigaburira. Iduhugura no ku bijyanye ihugura n'abarabateri ibijyanye no kudoda imyenda y'abavumvu, inahugura n'ababaji ibijyanye n'ububaji ku mizinga ya kijyambere. Baduhuguriye ihuye, badukoreye ingendo shuri ahantu hatandukanye. Ubundi mbere abantu babaga bazi ko ubuvumvu ari ubw'abantu, bukorwa n'abantu b'abasaza cyangwa se mu buryo mbese kandi nabwo bakabukora mu buryo budasobanutse. Ariko ubu ngubu natwe kuva RD yatwitaho ndetse ku bufatanye bw'ubuyobozi byatumye natwe abadamu tubona ko natwe twabishobora. Kandi mu myaka irenga 12 tumaranye na RD tubona ko natwe hari aho turimo tugera. World Vision International uyu mwaka yakomeje umushinga w'indashyikirwa wo gukwirakwiza amazi meza mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo gufasha abaturage ba Nyaruguru kuvoma amazi meza kandi hafi yabo. Uyu munsi abatuye Nyabimata barakoma yombi bishimira amazi meza yabagezeho. Twanywaga amazi atagira isuku, ubwo ugasanga abana barwaye impiswi n'abakuru nuko, kandi nayo ubwayo kuyabona byaratugoraga kuko twayakuraga kure. Ariko aho tuyaboneye ubu ngubu rwose abantu barakaraba, abana baranywa amazi meza nta kibazo gihari. Mbo World Vision yafatanije n'akarere ka Nyaruguru kuduha amazi meza, mu by'ukuri
nayishimira neza nta kibazo kuko barakoze bakoze igikorwa cy'indashyikira. AAA muri Nyaruguru yaje ibigisubizo mu kurengera ibidukikije. Aha yagize uruhare rukomeye mu kurondereza ibicanwa, itanga amashyiga ya cana rumwe nk'uyu muco wo kurengera ibidukikije ubumuzi mu karere ka Nyaruguru. Cana rumwe ntarayibona nacanaga inkwi nyinshi cyane, ndetse bikanangora bikansaba ngo nicare nicaye imbere y'iziko sinjye kure, ariko ubushyira inkwi ebyiri mu ziko nkagenda nzenyegeza, niba ari imboga ntetse zigashya, nyuma nkasubiraho nkateka ubugari. Ikintu nshimira cana rumwe, iyo yamaze gushya utetse ibishyimbo ugomba no gufata ibindi biryo ugatekaho utashyizemo izindi nkwi, bitewe n'uko ryabumba riba ryamaze gushyuha. Nkanjye ubwanjye naguraga igiti cy'ibihumbi bibiri mu cyumweru, ariko ubu ngubu kubera cana rumwe mu cyumweru kikaba kirashize, ariko kubera cana rumwe nshobora kugura igiti cy'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu kikamara ibyumweru bibiri. AAA kandi yagize uruhare rufatika mu kuzigama no kugurizanya ishinga amatsinda. Uyu munsi ubuhamya bw'abayagize ni urugero rwiza mu iterambere rihuriweho. Dutangira turi abanyamuryango 20 twizigama amafaranga y'igiceri cy'ijana. Uyu munsi 2021 twizigama amafaranga 300 bitewe n'intego tugenda twiha. 2018 nibwo twatangiye ku itariki 17 z'ukwa gatanu. Tugena intego ko tugiye kugurirana ingurube. Ingurube twazigezeho turashe ku ntego buri munyamuryango. Iyo twagabanye nta muntu ujyana amafaranga mu rugo ngo ajye kugura igitenge, ajye kugura umuceri, ajye kwizihiza umunsi mukuru. Tuba dufite ikintu nk'itsinda twagennye tugomba guhuriraho. Twese twaguriranye ingurube. Twarakomeje tubona amafaranga igiceri cy'ijana nta kintu ari kutugezaho, kandi turi kuzamuka mu iterambere. Turongera dushyiraho andi mafaranga, dushyiraho igiceri kindi, twizigama amafaranga 200. Ayo mafaranga 200 nayo twaragendanye tugurirana ihene. Izi hene mubona zimwe zaje guhura n'ibibazo zirapfa, izindi ziracyariho, ariko buri munyamuryango yari yemerewe ihene y'ibihumbi 20. Ayo mafaranga twarayaguze, ariko muri uko kwizigama ntabwo twizigama gusa, hari n'ikindi gikorwa dukora cyo gukorerana, duhingirana. Aha ngaha turi abantu twakoraga twikota abandi batazi kugeraho aha abandi bari ngo bagaragare. Ubu umukecuru yaguha ubuhamya bw'ukuntu asigaye ahinga mbere. Ubu uyu munsi umuntu utari mu itsinda nimba afite ibishyimbo bingana uku, twebwe dufite ibishyimbo byeze. Inadesi mu bikorwa bikomeye isanzwe ifasha abatuye Karere ka Nyaruguru, cyane cyane ibyerekeye ku buhinzi n'ubworozi. Muri mwaka yagumye mu ngamba maze itanga amatungo magufi ku baturage ngo bakomeze borore bibonere ifumbire ibafasha mu buhinzi bwabo bwa buri munsi. Inadesi rero bampaye ingurube. Ingurube iza kutagenda neza ndayigurisha 35,000 nyibyazi yindi. Maze kuyibyaza indi ubu ndayoroye nta kibazo. Hanyuma batwigisha gufata umusaruro neza. Ubu nigaye n'ubwuzuzanye twiga garitse. Mbere tutariga garitse nta n'uwari uzi ahava n'ahajya, wasangaga ari indwano mu rugo nta wuzi ibyo ari byo, mbese ari ibicika. None ubu mu ngo ni amahoro nta kibazo. Nibyo dukora bikatugira akamaro kubera ko twamenye ubwenge, mbese twarahuguwe. Inadesi kandi yanafashije yereka abahinzi uburyo bwo guhinga bya kijyambere bituma bazamura umusaruro wabo, maze buzuza ibigega barahunika. Yabahaye ibikoresho bibafasha mu gutunganya umusaruro birimo utumashini dutonora ibigori, ndetse n'ibikoresho bifashisha mu gihe bari ku bwanikiro bwabo bw'ibigori. Baduteye inkunga yo kudusakarira no kudukingira kugira ngo tubone biro yubatse neza kandi isobanutse. Inadesi yaduhuguye kenshi mu gufata neza umusaruro. Hari ibikoresho baduhaye kuko twarahingaga ntitumenye guha agaciro umusaruro wacu. Iduha amashitingi yo kuwusaruriraho neza n'ibigega byo kuwuhunika. Enadesi irongera iduhugura no ku mirire myiza kugira ngo tumenye neza ubuhinzi bwacu icyo bugamije
n'uburyo tugomba gukataza mu kwikura mu bugwingire n'ubukene. Bibanire yafashije imiryango 1,600 gusohoka mu makimbirane. Ariko aho baduhuguriye twabashije kubana neza mu rugo, bitoki ngibi tuba twasaruye n'ibishyimbo turahinga tugasarura n'amasaka byose n'ibijumba. Mu rwego gukuraho amakimbirane yari hagati y'ababyeyi n'abana abo batwaye indi mburagihe, Association Modeste et Innocent yigishije abakobwa 20 kudoda, ibaha imashini zidoda, ibitambaro byo kudoda n'ibindi bikoresho byifashishwa mu budozi. Nyine nari impangayitse numva nta mahoro mfite, ndi umutayeri ndabona isabune nkabona amavuta.